Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane muherere hose. Nizera ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Nkomeje gusuhuza aho dukurikira uherereye mu mpande enye z'isi yose, yaba ari mu majyaruguru, amajyepfo, amaburasirazuba n'iburengerazuba, ndavuga bw'isi, hanyuma tuje mu Rwanda, ubwo naba ari iburengerazuba, iburasirazuba, amajyepfo, amajyaruguru n'umujyi wa Kigali, sibyo? Aha mwese rero turabashuhuje tuyifuriza ibihe byiza cyane nk'ibisanzwe. Isi yobari Tupac channel n'iyandi ni RTV. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyimbwe utiriwe uruha, si ngombwa kwirirwa ujya ahari, aho uri hose arabikuzanira, agufasha kumenya niba ugukunda, agukunda koko cyangwa ataguca inyuma. Agufitiye umuti utuma abagore bakundwa, umuti wirukana ibisambo, umuti ugaruza ibyimbwe. Atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera k'umwanzi, umuti w'insinzi, umuti wongera ubukungu, indwara zananiranye, amarozi y'ubwoko bwose. Ahumanura kandi abantu bahumanyijwe, atirika amarozi y'ubwoko bwose, ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi, akoresha imbaraga z'abakurambere, akoresha kandi amahembe y'inkorongo. Aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, kubura imihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro, abashaka uruhereko, abarwaye asima, diyabete, iseru, kubyimba amaguru, kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye. Kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga, muganga aragufasha. Muhamagare cyangwa umwandikire kuri WhatsApp. Hanyuma nkuko mibona kuri Skizani turi kumwe n'abantu babiri ntago byashobokaga ko bahura. Hari hamaze iminsi ibintu rwose ibintu byamurabizi ukuntu imeze, ariko abo twazanye mwagiye mumenya impamvu uyu munsi tuje hano kureba uyu muntu bita Bella. Hanyuma Muhoza ejo bundi yarampamagaye arambwira ati afite, nubwo afite ibibazo we na mama we bitaboroheye, yarampamagaye arambwira ngo arashaka kubohoka muri rusange, ariko araza kubyivugira byose neza, arashaka kubohoka ngo arashaka guhura na Bella, sinzi ibyo ashaka kumubwira. Naye nabwo atuka nta kibazo, twajyana tukajyana nubwo yenda mbere mpamagaye Bella ko tuza kumureba, nanze kumubwira ko tuzanye na Muhoza kugira ngo atahita agira, kuko akina tubona yabanje kwigira ukuntu, ndamwinginga arabyemera nyine yemera ko tuganira, byabanje kumutonda. Ubwo niyo mpamvu rero tugiye kumenya ikitumye Muhoza ashaka yashaka guhura na Bella. Tubaye kazi kwa Mesa RTV. Akoze cyane pa. Amakuru yanyu? Amakuru y'imeye. Ko itambirije se nyine. Yaje no kwitambiriza no kwita. Yigeze none wo murokore. Yigeze umurokore wasanga ari we. Umuntu ari kurokorwa. We ntamenya ruko ari kwa muganga menye. Nari binafashe. Hanyuma muhoza dutangiye dusuza kunzi RTV. Bravo, aha, hanyuma bakunze batuvuga ko muri kubyumva turi kuganira n'abantu babiri barabashuje, turuganira na Bella, tukatuganira na Muhoza akakanya. Hanyuma rero Muhoza, bagira ngo tangire yenda tubwira imva n'imvano bimeze gute, kubera iki wifuje guhura na Bella, kubera iki gutya na gutya, kugira ngo n'abakunze batu babimenye. Nge yenda bize hagace gatoya ko twaje uri kubimbwira, ngaho umwanya ni wawe ubwo Bella. Ni ibintu byinshi cyane. Ese Bella umeze ute? Ese katanzaniye n'udutapa burazayaza wenda ubutaha cyangwa wazanga yayazanye muri ntuze mu ikofi ubutaha aratanibira neza amata tuzaza tuyazanye, ariko nyine byari bimeze neza pa. Mpaka yambwiye ko umaze iminsi urwaye, ndambwira nshaka kuzagusura nakuganirizaho nyine ku bibazo byanjye bwite nawe. Bijyanye wenda n'ibyo nakoze
ako mbere nambere wenda nizere kumeze neza naribu kwangirize mundu urimo ntabwo meze neza ariko wenda kugwara kwangi sindakira ariko ntabwo byatuma nizereza ndabizi neza ko nigeze mubanira neza mbere nimeze neza nyine ryoshe ajya abyita kugiyoha yanweye akigise na dede nyine ndabizi ntabwo nigeze nkubanira neza narakubangamiye mu buryo bwose cyane bushoboka pe ku mpande zose ndabizi ko nakubangamiye nkagutera nkagukubitira hano iwawe ngiye nahageze ndabyibuka tunekereza ibintu byose nagukoreye gutwara umwana ibintu byinshi cyane naryamaga nyine nga buri gitondo kugira ngo utekereze gutwara umwana wanjye wari ubitwiye Mm. Icyo kibazo njye gitekereza uzi ko hari umwana wanjye ndagisanga bamuhaye n'ishyano umwana wanjye yaragwaye yararembye nanjye ngwaye bihezeje ubundi umwana wanjye waragiye ukajya umuha ibintu byari byo byose ukajya umuha abantu uri kumva bakajya bamuha ibyo bashaka umwana arasanga agwaye natakaje amafaranga menshi abantu bagiye bafasha urikumva n'ubu ngubu amadeni ibyo wadukoreye turacyari mu ideni urumva ngiye nakubabarira ute cyakoze usibye ko muri kiriya gihe nari mu gusiba nari naratuje naramwibagiye nashaka no kumubona n'agafotoki aduha imburi ishaka cyakoze mungu byaje gute rero byaje gute kugira ngo nyine ujye kwigira ngiye nifuza kumenya kugira atekereze kunyiba umwana wanjye nta kintu amuri mu ideni nta kibazo bafitanye kanyiba umwana wanjye neza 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 ariko Paka kugira ngo ntware umwana ndabizi nyine ko ari amakosa nakoze pe like njye ntabwo nakumva uburyo kimubyeyi ari bwe n'ibisi kuko sindabyara wenda ngo mbyumve numvaga nyine gutwara umwana atari ibintu nyine biribuka ari cyane mitamo nyine gutwara umwana wa bera pe ariko gusa nyine byari ifuhe n'ishyari ariko nyine biriya byararangiye ifuhe kubera gufuha byari kubera gufuha nyibana na didiye nyine ndavuga ati nindamuka n'uyu mwana wa Bera Bera zatuma utwe wenda didaba maze nk'iminsi ingahe turi kumwe nabyo kwirirwa ajya kwa Bera mutwaraye ese ubundi wari ufite icyemezo yuko Didi yageze akarara nanjye ngiye kuko ngiye nta mugabo najya amarana uriya ntabwo natwara umugabo w'abandi n'iby'abasore ntabwo nk'ibyitayeho ushaka kumenya icya Bera umwana wanjye twara ari inzara nkamenya ati ndi kumwe n'umwana wanjye cyakoze inzara nsaba Imana mbone inzu yanjye yishyuye noneho ntiyagira ikibazo ngira ariko ibintu by'abasore nawe biriya kareka mbera ndabyumva ko nakoze amakosa ibyo nakoze ntabwo nabona ikintu mbyishingo nyine imana nawe yaraguhanye cya mbere imana yaraguhanye ikwereka uburyo ku isi ukuntu biba bimera hano hanze rewe sha ntabwo bize nawe urangije uhura n'abandi bumva barakwemeza uri imana neza warabimenye ko bamwemeje imana buriya paka yaramukosoye buriya nubabaza uwundi muntu cyangwa nugomba kwigira uwundi muntu imana icisha mu nzira ibindi bintu ikabikwereka nawe ukumva isomo y'ukuntu bibabaza kunyarwa umwana wanjye nkarara ntajyamye narabuze amahoro ndi kurira umwana akamara iminsi noneho n'ubu ngubu mbanza ibyo mu mubiri banamuhaye bitaranashiramo neza bumva avuga ati yongeye kurwara nanjye narakira neza byagenda bite urimva umuntu namubabarira mama wanjye nawe ikibazo cy'amafaranga cyakomeje kubamo none se muho koko mwana umujyanye hari ibintu bigeze bamuha cyangwa oya muhoza yahoranye nimba yaranwe biki yahoraga yabagaye nimba yarabushyira hasi abantu bakamwangiye ntabwo namushinza koko ntabwo nzi ko ari umurozi ntabwo uko byagenda kose iyo ufatiwe mu cyaha bakagufatana ikintu runaka ko wakibye ibyo bavuga byose ugomba kubyemera kuba warangije gufatwa n'umuntu so nge nta kindi narenzeho kuri ibyo byose nyine ari kuvuga wabona ubwo umwana yaramujyanye nyine agahita arwara gusa icyo nzi nuko nzi ko umwana atigeze asohoka ngo ajye no hanze agumaga mu nzu gusa sigeze ajya hanze ese twe twamenye ukamugamugamu ubungu bw'imana yanaguhanye ibyo byose ndabyemera ko nabikoze ubwo imana ishahira naguhanye uribuka uko uzana umwana uribuka ko hari n'ibintu wari wamuhesheje shamuhungu wasabye imbabazi neza utaretse gucisha hirya no hino kuko ukomeje kuwutakaza uratuma noneho wenda yangira ibintu
Oya basanga yenda muhoza kuba yafashe yenda n'uyu mwanya ngenda nize yaramaga ejo ndi kuba yafashe mwanya bati ngenda kugira rende afata uwo mwanya cyayihuye nibibazo bikomeye cyana nkubonye Irene yamukoreye none Irene nagajyakira none umbona yaratuje bwa bunyama bwose bahora birirwa bagwana aterana imigere byarashize Kunanya nako nyasinzira ko wumva kutari gusinzira nanye niko nasinzira bitewe nayo madeni turiyo ubishkure izisa ubu ndebe uku ndebe ameze nokumeze aske yambara na shema yesa yabyita ngane shema yesu nizimeze ni kanzo cyangwa ndebe na kindi kintu mfite be ngundakubwira ngo ndakwishura amafaranga yawe pe kubuzima ndibona nanye nagukoresha ubwo muri make muho wewe waruje kureba bera kugira ngo narinja kumurira ngo musaye imbabazi ambabarire ibyo namukoreye ntago ari byiza namuteje akaduruvayi nkajya muraza amajoro adasinzira ndetse n'umwana we pe navuze ndirekane genze musaba imbabazi nambabarira muri we akumva kamba barabikwiye ku mutima nanjye ndabohoka pe ndaba nsigaranye umusaraba wo kujya gusaba didimbabazi kumva rende abatsigaranye ko nabuze ati umuntu wese nzi narihemukiye nzi neza ko namuhemukiye nagenda mwegere musaba imbabazi nkomeze ubuzima bwanjye nakinega mu nzira ndi kuvuga ati ku buryo na bera twahurira mu nzira ugasanga ngiye kugenda nihishe cyangwa se arambonye aravuze ati dore wa mukobwa ugize uku nguku nihishe njyewe utagira utugara genda Yeye nabwo ni ngombwa gusaba imbabazi buri muntu wese narihemukiye ukaba imbabazi nikomereza ubuzima bwanjye Ah, e tangwa hasi. Era no kuri kimana ndabizi ibyo nagukoreye pe ni bibi cyane bihabije n'ukomeza isaha ni nanga nakubabonera kuko udini menshi kubera wewe shapa kusikana ndana nasinzi mfite ibibazo byanjye byo ko ngwaye si ibibazo ati imiti uko nuko nuko ndahangayitse uri kumva yeka ngiye ndi bukubabare kiretse n'umufasha kwishyura ariya mahera Okay, nta kibazo ndabyemera pe kugufasha kwishyura ariya mafaranga umunsi nabonye akazi nzajya nkora mu gice na paka mbiguza hano yumva mbere nanjye bamereye nabi na mama n'arukajya jya uri kumva nanjye ni nkuko nguko sha wowe ntakububizi ntabwo ubu ngubu bwonye nibwo bamenye ko navuye kwa muganga ntabwo nzajya nsinzira Oya ubwo nawe ariko nyine bera abanza nyine ukumva byibura kumva muze yendo nawe nawe nzi ko afite ibibazo nawe ari mu bindi bibazo sinzi niba ubizi cyane nawe nyine ntago mbizi nge mazige nigo ariko ntago namuhari muwa mugwa mbwenda ukumva nawe yenda burazi ko yenda ufite amafaranga cyangwa se yenda oya amafaranga mfite nge na nuko shaka kubyuma ubwo nge nigiye ko nawe banza nuko uri kunyima se bina basi wanyumvisha ko basi igirimo ntago ndi bubyuma ntago ni mota Promise na biru zeme. Bera rero kamubwire sibyo. Muhoza koko yakoze ibintu bikomeye cyane. Sibyo? Bitari byiza urumva ko yenda niba suwe gusa yanabikoreye n'abandi yabikoreye. Ariko ngira nko kwahoze bivuga.
yahuye n'ikibazo nawe bayirenda baza kumwihorera subize se kisi yigisha none ntabwo ari twe tuba tutoroye gusa sigisha sha mbere ngo nareka bagenda tamutuna hanyuma noneho urumva ahora n'icyo kibazo nyine cyuko banduze bamwihoreyeho ajya mu bitaro bimugendekera ukuntu nawe bafata amadeni kugira ngo byabaye nka bimwe byaba neza nka kumwe byagenze kugira ngo bafata amadeni kugira ngo abashe kwivuza nawe bimeze nabi ejo muri nanagiye no kureba mama wiwe iwabo bari bagiye guteza amatungo yabo noneho bafite n'amatungo ni ntabwo ari menshi nawe bari bagiye kuyateza cyamunara kugira ngo bagire urumva bari bagiye kubiteza ngo kubera amadeni nabo bafite urumva rero niba yenda ashaka kugira ngo yenda abohoke akaba yafashe umwanya bati rwose mbera mbabarira mbabarire kugira ngo abohoke yenda nibyo ngibyo yenda nirakunda akaba yabona akazi akazagufasha yenda kwishyura nayo madeni yenda si tuzi ntitubizi neza njye ndumva wamwumva mukagira kumuvuga kuko iyo naza guhemuka ntabwo biba biri ku ngaruka nangize isaha ibyo nakoze byagize ingaruka ku muryango wanjye bingiraho ingaruka ubu nanjye ndi down ndi hasi nyine tusibye imana yonyine nabakera namubonaga nta n'imana ziyirwa kwa none wose ibyo bintu yapfuga cyari biteye n'ubwoba pera ndakwinginze mbabarira umbabarire pe umbabarire pera nuko uri kumana ndakwinginze mbabarira pe ndabizi ko ibyo nakoze ari bibi pe ku madeni ndi mu rugo ntabwo ndi mu mabarire yaranyuze mbera basi ndagusezeranya ko nindamuka mbonye akazi ari amafaranga tuzafatanya tuyishyure ariko mbera wowe niba wumva ndabona wongeye kudusha eyi mbere meze neza ese wa mukobwa ugeze kuza gutukana hano urakanga usuhuze n'isaha noneho ko yitonze yabaye iki wagira ngo agere ukuri oya ni bambaye neza se mvuye kwa muganga kano tutuna rishoje yabaye iki se mama kereka nawe uje ngeze imana ahubwo wakwicara ukumva ibyawe nawe ukaba imfasha mu ngo byawe byanyobeye barongeye bararwanye se oya ntarwanye ndabona uyu mukobwa agiye kurira mbaze yishyurize zikana nagiye kurira mero hituza rwose dufata ahubwo reka mpite tugeze imana mero arabasha kadute ntabwo ari mubyeyi ntabwo ari mubyeyi urabyemeye kadute ni mwiza mero agiye mu hantu hagati abafasha reka tugerageze turebe ko iyo umumama aje agiye kubafasha agiye kubafasha mbera kandi nawe byemera umwana mwiza wese kuri ni njya kurwana gatora mbere mbere icyo ari kunini njya kurwana gatora hanyuma rero kuri za tv mbera ngo utange vuba ngo ntabwo nagageze gute ngo ntabwo uri mubyemere narabize amadeni ndimo ukuntu baba birirwa badusura kameramani nanjye nawe nasigara ntayo afite nizi kuba ntitamutwara kano kiwe